ndi muri iki kibuga mu izina rya Yesu. Ndi hano mu izina rya Yesu. Ndafata miri ndakubita hasi imyuka mibi ikorera mu kirere yitwa ubushobozi yitwa ubutware imbaraga z'umwijima ndazikubita hasi mu izina rya Yesu. Senga bita bita sinyarinji bita sirozi bita sinyuka mibi bita sabadaimo imyuka mibi yose kanagira kanagezo Scorpio imbaraga z'umwanzi nyuka imburi imigambi y'abadayimoni ikorera mu iki kirere imbaraga zikorera mu iki kirere zifite ubushobozi n'ubutware zinyukanyuke zijye mu nsubire mu izina rya Yesu. Yesu yaravuze ibimenyetso n'ibitangaza bizagendana nawe. Muzirukana abadayimoni, muzirukana imyuka mibi, muzirukana imbaraga z'ubuzima mu izina rya Yesu. Kandi ndi kumwe nawe kugeza ku munsi w'imperuka. Yesu arahangaha. Mubwire ngo ngwino Yesu, mubwire ngo ngwino Yesu, ngwino tegeka Yesu, mubwire ngo tegeka ganza jereka tegeka chiza bora izina rya Yesu. Imyuka mibi yose yarwanya guhari wese ayikupita aserosha Yekete rimakosa sosata bayando kobosiyaka karakata rima soyokota falelekota rima kata yesekere mota rima bakaya masokoko mare yatayaka sekere sata rima korobosa Siria makonda te panderere mosaka korobo sataya senga witogora suni kumuryo suni kibyuka muri suni kimigambi ya shetani ishirire yebachi mukozi mara ako zimara ufite umuryo ufite imbaraga z'Imana imbaraga z'umwuka wera zikora ikomeye ibitangaza ubuzima bwa buri wese mu izina rya Yesu. Riyaboshete rimasokotaya rendekerere mu basaya fire of the Holy Ghost abashine this ground. May your power, may your fire destroy totally the work of the devil. In the name of Jesus, power of the Holy Spirit. Abasharo mukawera twikichichuga mukawera sokomuryo wawe mukawera umuryo uzurano manika ibiganza bya kuba wajana ni kimwe no gutwara imbaraga ni kimwe imbaraga z'Imana zijya muyayana mu mutima ufite Hallelujah. Umutima ushaka umutima unyoterwa Imana usanga ni kimwe no gukorwaho n'Imana vuga ngo mwami Yesu vuga ngo mwami Yesu icyanza nyanga nukwakira imbaraga zawe icyanza nyanga nukwakira ubwiza icyanza nyanga nukuba mushasha icyanza nyanga nukujyana umugisha icyanza nyanga naje kugotomera naje kurya naje kwakira ubuzima bushasha izina rya Yesu ndakira umwuka wera akora ibikomeye n'ibitangaza muri Gashenyi muri Kabanda vuga iwanyu vuga hose ndakira imbaraga z'umukara zindware zinshoboze gukora ibyo ngomba gukora izina
rya Yesu mukawera ndakwakiriye shoboza gugukorera kumva gukwakira kandi nkoresha izina rya Yesu wizina rya Yesu manika ibiganza vuga ngo mwami Yesu kigiterane gishize ibiganza byawe gishize ibiganza byawe nta na kimwe cyabasha kurongora no guhagarika cyakwasa kameza inama zawe izina rya Yesu duhagaze mu izina rya Yesu turakora igiterane mu izina rya Yesu turakora igiterane mu izina rya Yesu turava ahangaha turi abanyamugisha uyu munsi turi hano ejo tuzaba turi aha maze dusoze igiterane abantu bakize abantu babohotse abantu bakiri umugisha abantu bakira umugisha bizina rya Yesu izina rya Yesu najyango muri mwanya mutaricara nigenda ngo mbona ko busakashambere ukomera Imana amashi imbaraga zawe amashi nyinshi akaruru enduru ibivugiriza ibicurizo abari kutari ibicurizo ibivugiriza ibicurizo ibivugiriza ibicurizo abari kutari ibicurizo shima Imana kira sima hanga kwa Yesu hano Haleluya. Najyango muri mwanya. Niyandamo mwanya. Dufite umukozi Imana watwakiriye muri Gashenyi. Tunamuheza hamwe watwakiriye muri Gashenyi. Watwakiriye muri Gashenyi. Watwakiriye muri Gashenyi. Reverend Pastor Ntaganda. Pastor Ntaganda. Na Pastor Josephine. Batwakiriye muri giterane. Bakatwakiriye muri giterane. Ndetse n'abandi ba pastor. Nango batwakiriye n'abandi ba pastor. Gakunzi. Barimo na Pastor Gakunzi. Barimo na Pastor Charles. Barimo Pastor Charles. N'abandi bakorera muri mwanya. N'abandi binjye baje mu mwanya. Twagira ngo muri mwanya. Twatwana mu mbiro. Aba pastor. Pastors bazahagarara inyuma ya referend wabo hano bishana mbere nyuma ya referend wabo referend mwino turakwakira amashimwe twakira referend Pastor referend Ntaganda twakwakira mu izina rya Yesu kayanga tumwakire twagira ngo tumwakire kayanga tumwakire ninjira ngo tumwakire twakira amavuta twakira amavuta yo muri iki gice aba mu mwanya